ubwo mpimbawe mureke mpimbe simbasesereze mbiseguyeho mwese. Uyu ni rukumbi umwe ku mubumbe, niwe nasengeye nsaba Imana, niwe narose kuva nkivuka, niwe nakunze kuva nshakenge. Uyu ni rukumbi akaba uwo nkunda, niwe nabonye rimwe ndatwarwa, nakomeje ntinya ngo ndiho ndota. Bimfata imyaka ngo mbimenyere, ubu mfashe imyanzuro mvuga imyato kuko mpamya neza ko ari we mpano. Si ugushira impumu ngo ntibagiwe ikimpiga kuko n'impamo ndamukunda. Sinzi uko byaje ngo ampuze abandi maze ampuze n'inzozi zanjye, mbona kwiga ikamba nka rudasumbwa. Ibi si ukumutaka ngo mumukunde kuko urwo mukunda njye mbona ari urwo. Niba ari addiction simbizi, mbona ari we kampara, ni we wanjye kuko impumuro ye n'impumeko numva byihariye ndanabikunda. Hari igihe nkeka ko nibeshya nkabona rwose akabije ubwiza kuko ubwemara bubasumbya. Nahari wenda uyu si we wanjye ariko ngasanga ari we wa nyawe. Nkasingiza Imana yangize umuntu ikampuza n'impuhwe zayo ngo zimpaze runo rukundo mpora ntantana impaka nateye abenshi basengera basizo. Mbura amagambo amuvuga uko ari kuko nta jambo ryavuzwe rimukwiye. Sinamwita umutagatifu, si n'umumarayika kuko tubana. Ahari wenda ni Yozefu Murinzi, niwe waranzwe n'ubutajorwa, uwasobanuye inzozi zanjye amabuzima mbayemo mu rukundo, uru ruzimye nazimira burundu. Njya nkeka ko nabana na kabisa wenda adakwiye uko muvuga, ariko arenze imivugirwe no kubyiyumvisha biravunnye. Niyo mpamvu abenshi mutanyumva iyo nivugisha uburyo mukunda. Niwe wampinduye agira undi, uwanjanduye njagaraye, mva ku babyeyi ampa izina rye, ampa umurongo w'ubuzima uruta uyu yaba atariho we. Niwe rukumbi no ku mubumbe akaba uwo nkunda bikomeye, utamukunda arankomeretsa ubwo. Miseke igoroye nta makemwa niryo zina namuha rihamye. Niyo wansubiza ibuto namukundira nkamukunda, namurutisha imena n'imanzi. Mu buzima bwanjye we ni ingenzi ndetse ni ingingo indengera. Niwe nasanze mbona arasanzwe, uwankomoye mbona isi nshya. Uyu niwe twafatanya urugendo, niwe duhuza ingiro n'ingendo, uwo duhuza indoro n'indeshyo akaba uwo nkunda rudakonda. Mbivuga kenshi nabimubwira ko yambereye ubuzima, muvuga kenshi mu ruhame kuko ni umugabo uhamye, mukunda rwose nk'inkima. Anahari yabaho ubuhamya, umwe ku mubumbe nyir'imiringa, niwe rukumbi akaba uwo nkunda ndetse uwo nkunda bikomeye.